Wiki ni amagambo ahinnye y'Icyongereza asobanura abagore, impinja n'abana. Ikaba yarashyiriweho gutanga ubufasha mu birebana n'imirire bugenerwa abagore, impinja n'abana baba bujuje ibisabwa kugira ngo bahabwe ubwo bufasha. Ntabwo Wiki itanga ibyo kurya byose ukeneye cyangwa umwana akeneye, ariko irafasha. Uzajya ujya kuri kliniki ya Wiki uko gahunda yateganyijwe, baguhe ibintu bimwe na bimwe byo kukwigisha ibyerekeye imirire, uganire na kansera muri babiri, hanyuma banagufashe mu birebana no konsa umwana. Wiki kandi izaguha serivisi zindi zerekeye imirire. Ujye wibuka kubwira umukozi ushinzwe ubuzima muri Wiki ibyo wumva wifuza ko bakwigisha. Abagore batwite, ababyaye vuba, abonsa, impinja n'abana kugeza ku myaka 5 bemerewe ubufasha bwa Wiki. Wiki itanga imbuto n'imboga bigenewe impinja, ibinyampeke byatunganyijwe mu nganda ariyo masereyali bigenewe impinja, ndetse byaba ngombwa ikanatanga n'amata yatunganyijwe agenewe gutunga abana ariyo formula. Uzahabwa kandi umutobe w'imbuto wanditseho 100%, ni ukuvuga udafite ibindi bivanzemo. Ibinyampeke ariyo masereyale bishobora kuribwa bikonje cyangwa bishyushye. Ibiribwa bikomoka ku binyampeke nk'umugati, makaroni, capati ariko batashyize mu mavuta, n'umuceri, amagi, ubunyobwa buseye, ibishyimbo, amata, fromage na yogurt, ikivuguto kirimo isukari. Uramutse ufite ibibazo byo kumenya amoko y'ibiribwa bashobora gutanga, wabaza umukozi wa Wiki. Ushobora kandi kugura imbuto n'imboga kuko byakavuye mu murima, ingano yabyo igaterwa n'amadolari bazaba barabigeneye. Uramutse ufashe ibirenze amadolari uzaba waragenewe arenzeho, wayishyurira. Kugura imboga n'imbuto mu gihe bagabanyije ibiciro cyangwa ari ku mwero byagufasha kugura byinshi kurushaho kandi ukoresheje amafaranga amwe. Kugira ngo utangire gahunda yo muri Wiki ugomba gutanga inyandiko igaragaza aho utuye. Akenshi werekana urupapuro rukwishyuza cyangwa ukerekana amasezerano y'inzu utuyemo n'icyangombwa kikuranga, hamwe n'impapuro zigaragaza umubare w'amadolari yose winjiza. Kugira ngo ugaragaze umubare w'amadolari winjiza ugomba kwerekana ikadi ya Medicaid cyangwa ukerekana impapuro zigaragaza amadolari yose buri muntu wo mu rugo ubamo kandi ukora yinjije mu minsi 30 ibanziriza uwo munsi ugiye kwiyandikisha. Wiki ni programu iha abantu bose amahirwe angana. Ibyo bashobora kukubaza byerekeye ubwoko bwawe cyangwa ibara ry'uruhu rwawe nibyo baba bagomba kwandika, ntabwo bashobora kuba ari byo bashingiraho kugira ngo bagene uwo bashobora guha ubufasha cyangwa kubwima. Uzabonana n'umukozi wa Wiki ushinzwe ubuzima maze afate ibipimo by'uburebure n'uburemere bwawe n'iby'abana kandi apime ingano y'intungamubiri y'ubutare ariyo bita iron mu Cyongereza buri wese afite mu mubiri. Bazakubaza ibibazo byerekeye ibyo mukunze kurya mu rugo, uburwayi mwaba mufite cyangwa mwaba mwarigeze kugira, n'ibindi bibazo byerekeranye n'imirire mwaba mufite. Bazabatega amatwi kandi basubize ibibazo byanyu. Nibamara kukwemerera uzahabwa ikadi ya Wiki yo muri Utah. Ikaba ari ikadi imeze nk'ikadi isanzwe iba iriho amadolari, ukazajya ariyo uzajya ujyana mu isoko ricuruza ibiryo ugiye kugura ibiryo wagenewe na Wiki.
iyo kadi izaba yashyizweho amadolari uzakoresha uhaha ibyo kurya bikize ku ntungamubiri bigenewe wowe n'abana bawe. Bazaguha kandi urupapuro rwanditseho amadolari utangiranye. Buri muryango uhabwa ikadi ya wiki imwe, ikaba iriho amadolari uzakoresha mu gihe cy'amezi atatu. Ushobora guhahishiriza rimwe amadolari y'ukwezi kumwe, kandi amadolari yo guhahisha mu kwezi akora gusa kugera ku munsi wa nyuma w'uko kwezi kugera saa sita z'ijoro. Cyakora ntabwo ari ngombwa gukoresha amadolari yose y'ukwezi ngo uyahahishe inshuro imwe. Wagombye kujya uyakoresha inshuro zitandukanye mu gihe cy'ukwezi kugira ngo ukomeze kugira ibyo kurya iminsi yose y'ukwezi. Cyakora ujye ukoresha amadolari yose yagenewe ukwezi mbere y'uko gushira, kuko ayasigara ukwezi gushize yakubera impfabusa. Nujya kuri wiki bakaguha ikadi yawe uzahite ushyiramo utubare tune tw'ibanga aritwo bita pini. Uko ugiye kwihahisha uzajya ukoresha utwo tubare tw'ibanga. Uzahitemo utubare ushobora kwibuka kandi ntuzagire undi utubwira. Ujye ubika ikadi yawe ya wiki mu ikofi yawe cyangwa ahandi hantu wizeye. Uko ugiye muri gahunda ya wiki ujye witwaza iyo kadi kugira ngo bashobore kukongereraho andi madolari. Igihe uzaba uri muri kirinike ushobora kugira undi muntu wongera ku ikadi yawe. Uwo muntu yitwa proxy, ari byo bisobanura intumwa. Akaba ari umuntu ushobora kugira guhaha uramutse urwaye. Uwo muntu agomba kuba ari inshuti yawe wizeye cyangwa akaba ari umuntu wo mu muryango. Uwo muntu agomba kuzana umwirondoro we kuri kliniki ya wiki kugira ngo bamwigishe uko bakoresha ikadi ya wiki mbere y'uko atangira kuyihahisha. Uramutse ufite telefone igezweho bita smartphone, ushobora gushyiraho app ya wiki shopper. Bishobora kugufasha mu gihe ushaka guhaha ukoresheje wiki, kandi iyo app yagufasha no kumenya ibindi bintu binyuranye bireba abantu bahabwa ubufasha bwa wiki. Amadolari ya wiki akoreshwa gusa mu masoko y'ibyo kurya yemewe na wiki. Amasoko yemewe na wiki aba afite akapa kari ku idirishya ry'ahagana imbere kanditseho ko abantu bo muri gahunda ya wiki bashobora kuhahahira. Ushobora kandi kubona amasoko akorana na wiki kuri app ya wiki shopper. Nuhahisha ikadi ya wiki bazaguha inyemezabwishyu yanditseho ibyo umaze guhaha n'amadolari asigaye ku ikadi. Ujye ubika iyo nyemezabwishyu kugira ngo umenye amadolari asigaye igihe uzaba usubiye guhaha. Agatabo kawe ka Utah ka wiki ari byo bisobanura agatabo kanditsemo amoko y'ibyo kurya ushobora guhahisha amadolari ya wiki muri Utah. Gafite ahantu ushobora kubika inyemezabwishyu yawe. Uramutse wibagiwe amadolari asigaye ku ikade, ushobora gusaba uwakira amadolari aho wishyurira mu iduka ricuruza ibyo kurya akagusohorera urupapuro rwanditseho amadolari asigaye ku ikadi. Programu ya wiki muri Utah harimo amoko y'ibiryo ndetse n'ibipimo biba bifunzemo yemera ko wahahisha amadolari ya wiki. Iyi app ikwereka ibyo kurya ushobora guhahisha wiki nibyo ugomba kwishyurira. Igihe ugeze mu isoko ricuruza ibyo kurya ugomba kumenya ibyo kurya wemerewe kugura
n'ibipimo byemewe. Ibi ushobora kubisanga mu gatabo k'ibyo kurya bya wiki, cyangwa ukaba wabisanga muri app ya Wikishopa. Uramutse ukeneye umuntu wakwereka aho ibiryo bimwe na bimwe wabisanga muri iryo soko, wabaza umukozi waho. Uje wibuka kureba kuri app yawe cyangwa gusoma mu gatabo kugira ngo umenye amoko y'ibiribwa wiki itanga n'ibyo ugomba kwishyurira. Igihe uzaba ugiye kwishyura mu iduka ricuruza ibyo kurya, ujye ubabwira ko uri bukoreshe wiki, noneho ukurikize amabwiriza bazaguha. Ntabwo ari ngombwa kubwira aho wishyurira utubare twawe tw'ibanga. Buri gihe ujye ubanza wishyura ukoresheje wiki, noneho arenzeho aba ariyo wishyurira wakoresha indi karita itari iya wiki, cyangwa ukaba wakwishyura n'amadolari yawe na kashi. Ikadi yawe ya wiki iramutse igize ikibazo, wayizana kuri kliniki ya wiki. Umuntu wese uhabwa ubufasha bwa wiki ndetse n'intumwa ye bagomba gusomera kuri kliniki ya wiki uburenganzira n'inshingano, hanyuma bagasinya ku mashini yabigenewe. Iyo nyandiko ivuga ko ibyo wabwiye wiki ari ukuri kandi nta kosa ririmo, kandi ukaba wemeye kubahiriza amategeko ya wiki. Harimo ibi bikurikira: kwitwara neza no kubaha abakozi ba wiki n'abo mu maduka acuruza ibiryo, kumenyesha abakozi ba kliniki igihe waba wahagaritse cyangwa wagabanyije konsa, kuvugisha ukuri ibyerekeranye n'ubuzima bwanyu, aho mutuye n'amadolari mwinjiza, gufata neza ikadi ya wiki y'umuryango wawe, guhita uhamagara kliniki igihe yaba yatakaye yibwe cyangwa yangiritse. Uzategereza iminsi 3 mbere y'uko bayisimbura. Ntabwo ushobora kuguranisha ubufasha wagenewe bwa wiki ngo baguhe amadolari cyangwa baguhe ibindi bintu bitari ibyo yagenewe. Ntabwo ushobora kugarura ibyo wari waguze ukoresheje ikarita ya wiki ngo usabe ko bagusubiza amadolari cyangwa ngo amadolari bayasubize ku ikarita. Kirazira kugurisha cyangwa undi muntu uha ibyo wahahishije wiki cyangwa amata yagenewe impinja yitwa formula. Uramutse ubikoze waba wishe amategeko. Uramutse ufite ibiryo waguze ukoresheje wiki hanyuma bikakubana byinshi ugasanga ntacyo wabikoresha, ugomba kubisubiza kuri kliniki ya wiki. Uramutse udakurikije amategeko ya wiki, hari igihe wasabwa kwishyura amadolari ya wiki wakoresheje, cyangwa ubufasha bwawe bwa wiki bukaba bwahagarikwa. Uramutse ubona utishimiye uburyo bagufata, wabibwira umukozi ukuriye abandi kuri kliniki. Ushobora kubona ibindi byinshi wakenera kumenya ku rubuga rwacu rwa interinete kuri wic.utah.gov. Uburyo wafungura ikadi yawe muri app ya wiki shopa kugira ngo utangire kuyikoresha: kanda ahanditse my benefit bisobanura ubufasha bwanjye, kanda ahanditse manage card ahagana hasi aribyo bisobanura uko wakoresha amakadi, kanda
ahanditse add another card ahagana hasi ari byo bisobanura ongeraho indi card injizamo imibare 16 inshuro ebyiri hanyuma ukande kuri register bisobanura kwiyandikisha